Ikariso ngo kanguriye iki? He, ngewe buriya hari ibintu bijya bincanga. Buriya rero kemera ku bantu, kakagenda kakajya hirya no hino, ngaho karagiye ejo bundi kajya kubwira abantu ngo kanguriye isudiye. Isudiye se kabona iyo nambara ariko kayinguriye? Buriya karabona arakabeshye, kariyasamangisha ngo ndi chéri wako. Ndi chéri wako ibiki ko mfite uwundi? Nkabwire namba zanjye kazisibe, kanansibe mu rutwe rwako no mu ntekerezo gahite kansibamo. Umva ndakwereka uriya musenze yigende yigwe yiyasamangije ajye kumureba. Nturi kuza se kunsuhuza, unsuhuza ibiki? Ese chéri, bigenze bite? Ko kameze. Ese ntabwo uje kunsura? Musura weho gahita ngufata nkagusura. Ese chéri, bitewe n'ibyaje. Ariko gashirira amenyo. Chéri. Chéri se, koko chéri ko nshirira amenyo koko? Icara hano mumanze wumve. Ndavuze ngo icara. Mwari reka nicara. Icara manze nkubwire. Uri kundeba, urasobanukiwe? Harya ngo ni iki cyane? Chéri wanjye. Chéri, chéri wande? Wanjye. Ubu bwa mbere n'ubwa nyuma. Ese chéri, uri kumwanga? Unsibe muri uru rutwe Nyine mva rwawe. nkubwire nyine. Ndavuze icara. Chéri. Ese, Icara, nakubwiye ngo unsibe muki mu rutwe ariko se rwawe. Chéri, koko koko. Ntuzongere Nakuguriye kuntekereza. byose, urumva? Mera Ibiki ku se ikariso, wanguriye? ninda ngera ku isudiye, urumva? Ubwo ko urumva ibyo byose nakuguriye koko naragukunda. Erega koko nagize ngo baranakubeshyeye, ngo wahereye ku ikariso ungurira ugera ku isi. Ku isudiya n'ibindi nakuguriye utibagiwe. Ubwo se nasoni, ubwo uri kwiga ufata isudiye n'ikariso, ukigwa ari byo wumva uri kuratisha. Ubwo se waraguze, waguze? Uvuye iwanyu ari byo uje kumbwira no kumbabaza koko? Ubu urababaye? Ndababaye. Ubabaye hehe? Chéri, reka manze nkubwize ukuri, sibyo? Reka nkubwize ukuri, sibyo? Ubundi Si nkamwe undakaje. mwavukaga mujya Ariko hehe? Chéri, nyine tuze, sibyo? Uri no gutinyuka ukankoraho? He, Ariko reka- unyanduze. Nyine reka nkubwire, sibyo? Icara ariko. Si umbabaje, si umbabaje. Nkubabaje he? Si umbabaje. Ah, cyewe. Byose narabikuguriye nk'umuntu nkunda, nize nenda no kukwereka mu rugo, sibyo? Si Ubu umbabaje. rero nawe. Oya, si umbabaje. Ntariba ari kuzabona. Nzabona se iki? Kabona ishyano. Si uri kugenda wiratana ako Kabona gasura ishyano. kawe, ariko uraza kubureba, urumva? Gasuka amagara. Nyine reka Agasura se kandi nyine reka kanje manze nyine. nkubwire. Ako kawe, urumva, uraza kubureba. Agasura Oya, ni akanjye, ntabwo ari akawe. Kanigendere, sibyo? Nicyo gisura cyawe cyakobanye. Ese Wagira ngo ni ese ubundi uje kuntuka njyewe? Uvuye iwanyu uje kuntuka? Ninjye uri kwimyoza cyangwa ni Chéri, njyewe reka manze nkubwire, sibyo? Si uriye ibyanjye byose, ukorera byose, none ariko ako gasura Ariko uri kuratana. wakumva ngo nariye, nariye, nariye. Chéri, so kuko nari nzi ko nkunda. Reka kuntera iseseme. Ungeze ahangaha ndi kumva nakuruka, uri kunyumva? Chéri, umve. Waye ikikarira uri kurira, nibyo navugaga do. Ubu kiri kurira kirizwa n'iki? Ariko chéri, reka manze nkubwire kuko Wamvuye nari nzi ukareka ko nkunda. kunyasamangaho. Ni ukuri nari nzi ko nkunda, sibyo? Bakundwe n'abazimu. Nkukunda se ngewe? Nkukunda kuko uri iki? Chéri, ntari ako gasura urimo kwirata, ngiye kugenda nkahindura. Ubundi umusore urira amarira akagwa, ubundi nkawe Mbese ubarizwa ubu mu kihe nkawe gihe? Wakishima ari nkawe, reba ibintu uri kumbwira. Ariko Nari ko nzi ko ntuzakomeje wita ku gasura. Agasura ni akanjye, ntabwo ari akawe. Kanzura kangenda, urumva? Ako gasura uri kwiratana, urumva ngo ufite abandi basore ku ruhande, buriya niyo mpamvu uri kuza umbyimbaho, kandi nari nzi ko Imbere. nkunda. Umva imbere, barahari nyine. Kangenda, urumva? Barahari. Nyine Kandi umva, ndabakunda. Wewe se umaze Nyine kangenda, urumva? Nta n'isoni. Uraza kubureba, urumva? Ako gasura kamwihore, uraza kubureba. Agasura se, agasura kakure. Erega nari nzi ko unkunda njyewe. Inzobe yanjye ntabwo yenda kuvaho muhu. Umva, genda. Kamubwire, urumva? Genda, Uraza hazaza kubureba. abandi. Urumva, uraza kubureba. Kareba aho imbwa inteye. Mukunzi, ariko nawe kariya gasura ari kwirata, ngiye kumwemeza. Hariya hari umuganga wa gakondo umuvura neza, bambwiye ngo arabikora fresh. Kariya gakobwa ngiye kukemeza, amafaranga yanjye yose kazayasubiza nta kintu yabwiye. Kangende, ariko kangende karaza. Wanakana mapanasani shani kino papasani mawana nasini na kuwana masasini kale masani makano. Hano haje umuntu sintigeze jana mapasi ni igo. Hey, ninde kubwiriza hano wa? Hey, ninde? Wihangane. Ninde? Hari umukobwa wambabaje, wabaye amafaranga. Yakubabaje ibiki kuza winjira utanavuze inzu z'abakuru? Gira vuba utari ihembe ku kibuno we. Aho icyo gitoki ninde ukubwiye ngo ugikorere? Aba ni abakuru. Igerayo. Waje mu biki? Waje kureba. None uje wambaye ibyo bikweto by'abazungu? Bikuremo. Gukuramo rwose. Kuramo. Nabikuyemo. Wari kuvuga ngo iki? Hari umukobwa wambabaje, arwara umutima, arwara amafaranga. Namubonye, ni agakobwa k'akayumbu karimo amabara yombi. Uwo nguwo. Hanze tumanze tubaza abakuru icyo basaba. Icara wishutana. Mbabisa. Icara vuba vuba. Namikenye rwose, nikibuke. Nangwa nkumire. Rwose rwose. Ko murashaka iki? Ndumushaka. Ntabwo ariwe nabashije mahebe. Natuje. Ngo muri gushaka iki hajya abakuru? Wumvishe ukuntu bambwiye? Ugiye gufata hano ibere ry'ikibu, ibere hano, fata. Narifasheho. Warifashe? Fata irya kabiri. Narifashe. Aya ni amabere y'uriya mukobwa ufashe. Yego. Nanayakomeje rwose, nayaciye. Yaceho, arahita yaca. Nayaciyeho rwose. Wayaciye? Yego. Yayaciye. Ikindi kintu ugiye gukora, zana aya mabere. Aya mabere rero, shira hano. Aho nabikoze. Ikintu ugiye gukora muri aka kanya, bambwiye yuko nukumva, kugira ngo ibyemezo byawe bifatike, urazana 400,000, uri kumva? 400. Kugira ngo uwo mukobwa ushaka kumukorera iki? Nshaka kugira ngo kariya agasura ke gahinduke. Isura yihinduke? Ihinduke rwose. Ihinduka iki? Umukara? Uhinduke umukara. Okay, nari nabibonye ko ari byo ugiye kuvuga. Iki gitoki uvunye rero, uri kumva? Aya mabere ntujya ngo yapfushe ubusa. Urazana 200,000, ariko uzabinyishyura, sibyo? Urabumaye vasi, urayama. Ndayabwira. Nayo guha abakuru. Genda uzane inkoko y'umukara, niyo gitambo cyawe. Iruka. Kagende nyizanye. Gira vuba. Oya, humura, mu masegonda nawe nyizanye. Ihute, ntutinde, mu minota 1. Tebuka. Rwose. Ihute, tebuka. Shikete mu Nayizanye rwose, nayizanye. Waje? Ngiyi. Niyi nashakaga. Nubwo nta mabara arimo. Rwose ndayizanye, urabona ko ari ibara rimwe wambwiye, niko wambwiye. Bakuru, yayizanye. Okay. Inkoko yawe y'umukara, nta bara ririmo. Ca hano ibere ry'igitoki. Ntariciye. Shika, abona. Abona. Che ti boa passite da fama. Kora kuri inkoko byababo, koraho iki, koraho. Shebuba sini mekwafu mama sidige nalo mas wala. Sa ba po po ba sa wala ka da si di jana ma wa wi ra ne na ba po sa he la ye la sha la ku na ba ba wa na wa shi de la. Umukobwa atangiye guhinduka, atangiye impamvu nagutumye iyi nkoko ni ukugira ngo agasura ke kabe nk'iyi mu kanya gato. Rwose ibe inarushaho ahinduke. Ararusha kuri iyi none, sibyo? Okay, iyi nkoko rero ibaye igitambo. Okay. Ugiye kugenda, ugiye gucana amabere y'inkoko, ugende uyarengereze hano, uri kumva? Uyarengereze. Yarengera. Uyarengereze, uyarengereze. Wa mukobwa agiye kuza mu kanya, araza kugusaba imbabazi, ariko Nibyo ushaka rwose. Uzimwime. Nzimwime. Uzimwime, uzimwime, uzimwime. Ndazimwima, humura, ndazimwima. Bikumva, bikumva. Hari ikindi kibazo ufite? Ndeba neza ariko se. Ariko ndi kukubonaho ikindi kibazo. Ni ikihe? Ni ikihe? Kubonaho ikibazo cananga. Uri muzima? Uri muzima? Uri muzima. Uri muzima? Uri muzima. Uri muzima? Uri muzima? Ntabwo ndi muzima neza. Ntabwo uri muzima neza. Icyo kibazo cyawe turakigukemura nacyo, uri kumva? Ariko mbega tugikemura, uri kumva? Ndi kumva. Genda, ndabona n'amaguru yawe barayizinze, uri kumva? Ntabwo uri muzima, sibyo? Ngaho genda, iruka. Kubona ko ari kumpamagara ahubwo. Imbere kafashwe. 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 Iruka. Reka ngende kazi. Ntoge yuko n'ubugabo bwawe bwasengutse, uri kumva? Baraburoze, bwaragumiwe, uri kumva? Abona ari nawe waburoze. Ntabwo bujya buhaguruka, uri kumva? Ntabwo bujya buhaguruka igihe uri kumwe n'umukobwa, uri kumva? Yego. Genda. Sawa sawa. Buraza guhaguruka muri iyi minsi. Iruka. Gahidi we! Wowe urende. Gahidi! Ayiwe, reba! Wambabariye koko ko nkwinginze. Ayiwe data we! Reka manze nkubwire, nta by'impuhwe nkugirira. Narakubwiye kabiri, gatatu, kane, urumva? Wahoraga uvuga nk'agasura. Nkareba Dore n'ibi bihembo byayo. Reba ibintu nkoreye. Gahi, wambabariye. Uzi ukuntu wabaye keza? Ndagupfukamiye, ndakwinginze. Wabaye Gahi, keza. wambabariye. Wambabariye. Ubu ntabwo uri kureba iyi sura koko. Oya, ntabwo uzabyongera. Ntabwo nzongera. Uremera kuba umugore wanjye? Ndagukunda. Unkunze ari uko ubonye agasura kabaye gutya? Oya. Uruzi ko ndimo gukina? Ndakwinginze, ntabwo ninzi yuko ibi bintu wabinkorera. Noneho nemeye kuba umugore wawe, ndagukunda, ndagukunda. Urabyemeye? Ndabyemeye. Urabyemeye? Ariko iyi sura imveho, ndabyemeye pe. Pere wowe. Wambabariye koko. Wamwirata se uburawugira ra? Ayi, wowe. Pe, ngenda n'ubu ndacyagukunda pe, nemera guhinduka. Kubabarira. Nahindutse ubu se uri kubona ntahindutse? Ubu wowe ntabwo uri kubireba yuko nahindutse? Ubu noneho nta n'uwakwemera ahari. Ariko Mana. Ubu nta wakwemera. Gayi, wambabariye, ndakwinginze. Ubu ni njye wemerewe kukwemera njyenyine, urumva? Kuko ni njye wabikoze. Imbabazi zihabwa wambabariye we. Sibyo? Reka manze nkubwire, wemeye guhinduka? Wemeye guhinduka? Ariko nawe. Mva nkubwire rero, ikintu usaba, ugomba gusubiza amafaranga yanjye natanze hariya, Ayi, wowe. ukampa n'icyubahiro cyanjye, kandi ukemera no kuba umugore wanjye. Icyubahiro ntakiguhaye, napfukamye, umugore wawe ndi bumube, ariko amafaranga se ubu ndayakura he? Uyu yashaka nase amafaranga yose naguhaye yarashize. Gayi, nzayashaka turi kumwe, ariko mbabarira, ndakwinginze, yenda basi se yenda wankuye hano. Reka nkubwire, n'abakobwa bameze gutya bibabera isomo, kuko ntabwo wajya amafaranga y'umuntu utaravunikiye ngo wawe bikugeraho. Nzababwira ku buryo nabo batazajya bajya amafaranga y'abandi Sawa, ngo bajye umva rero. amafaranga, Ngaho ariko haguruka. iyi sura imwe. Ngaho haguruka. Urakora. Genda ujye mu nzu, urumva? Njye ndemera asubire kuri wa mupfumu. Agasura kari bwongere kabe Uri keza. bwongere ube muzima, ariko. Urakoze. N'abandi babera isomo ngo tugende ujye kwicara mu Urakoze, Imana iguhe umugisha mwinshi, urakoze.